Aransaza ubu. Se man, ubundi nkubaze man, ubundi avutse bro. Ari matsiko, ari umugore we, byose ni Uri ibisazi. Musaza wanjye cyangwa man, barakurose. Ngabantu mwe munyihanganire, ntawe nkiza. Man, kuko baramugaje. Ntabwo wamungiza we, Ikibazo umugore ufata umugore wawe ukamufata nk'ibitugu. Ndakura. Ubwo none se urafite. Ndakura mushiki Ubundi wanjye. umusaza wanjye uri iki cy'ubuntu mama. Ndakura rero. Murekure kuki warabaye umutinganyi ngo ufite umugore. Dore uko ninjye umuguha se nyamururaho iki gicucu cyawe. N'ubundi ni hafi y'amatsiko nk'ubu. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Muze mbahe ikibuga. Waturetse. Muze nyine mbahe ikibuga. Nyine mwe muze mbahe ikibuga. Njye muze mbahe ikibuga none. Utavuna intebe. Urashaka ikibuga se? Njye nkunda kure. Aba bantu ba hano nk'ubumenaguye ibintu byanyu ukabimara. Mujye mu kibuga tu murwane muhangane. Mbahaye ikibuga nta kuri nabigenza. Njye mbahaye ikibuga. Agatabara gatabarwa ineza. Wowe washaka ikibuga se? Siko gashaka ikibuga. Umva mbabwire mwana, umva mbabwire. Ubundi abantu mungana gutyo nyine matsiko mva nkubaze. Reka ziriya makangu zirwane. Zirwane umwe ni mushiki wawe undi Zireka zirwane zirwane. Ureka ibyo bintu. Sigaho mwana, sigaho nkubwire. Reka nyine tuganire. Wowe wajya ugabanya amahane. Ndakurasa ndakura. Oya nabiretse humura. Nabiretse. Nuko puf. Ari ibintu byanyu. Dore ikigwa gihari. Wamuretse mwana muti. Nk'ubu bicucu buri mubiri. Ntabwo nakora ko. Matsiko mukurira gutyo sibyo bituma ushwanyagurira. Manuka. Bera ngwino nkubwire mwana. Manuka. Kuki mubyara abasazi ubu? Se man, ubundi nkubaze man, ubundi avutse bro. Ari matsiko, ari umugore we, byose ni ibisazi. Umusaza wanjye cyangwa man, barakurose. Manuka. Nta n'ubwenge ufite man, barakurangije. Neza uri kudukinisha. Ewe. Bazi debe. Chapfuye arihuse. Chapfuye arihuse. Ari wowe ari umugore wawe mwese muri ibiwindi. Bagakubita rero kano nako. Waje ugati. Mu mugabo wawe se? Uyaje kutwereka iwanyu. Waje ugatabara abantu ba. Iwanyu ntago mazi sibyo? Iwacu ntago wakijije abantu bawe mwana. Ndakura. Mureke kurwana. Reka kurwana. Matsi ndakura. Ewe. Reka kurwana. Reka kurwana. Reka kurwana. Bera. Bera. Reka kurwana. Bera. Wapfuye arihuse. Wapfuye atabonye bino bintu. Cyane kuri ntawe nkiza. Ntawe nkiza ntawe nongera kurwana nawe. Nimwumva mushoje. Nimwumva mushoje. Ru. Ndakura. Njye uza kumenya. Ntushakize rero ntago nkukiza. Ntago nkukiza. Bakwice. Barasoboka. Mwakijije abagore by'iwanyu ubundi. Abasore ubundi mufite cya kibazo. Ntawe nkiza pe. Ngabantu mwe munyihanganire ntawe nkiza. Kuko baramugaje. Ntabwo wamungiza we. Yicara. Matsiko ngwino hano nkubaze. Ngwino nkubaze mwana. Urabi? Mwicare. Nyine ubwo muri mu biki ubundi? Ibintu bingana gutyo bimeze nk'ibyaha. Ubundi muri mubi. Ndabibaga nje ndakura. Umusore ni gute wowe ufata umugore wawe ukamufata nk'ibitugu? Ndakura. Ubwo none soro ufite. Ndakura mushiki wanjye. Ubundi umusaza uri iki cy'ubuntu mama? Ndakura rero. Muri kuri gucyo urabaye umutinganyi ngo ufite umugore gutuka ni wowe umutinganyi. Murimo ni ibiki? Tabarapera. Fuck away. Ngo ndekura mva. So wowe byose biteye. Nge biteye. Ya ubeseka. Yamumara amatsiko mwinshi ajya kumbwira. Umva Bera. Bera wa gicucu. Am. Apfu. Ebe. Njyana barabiciye barabimara. Bera. Kimanuka. Mereza hano. Umpereza iki? Mereza nkubitsinda. Ubwo gwingo yanjye se. Ndakorera mwana kaja. Iki gikobwa ubunini si igisazi. Uri umusazi wa rukobwa. Bijyane bite? Matsiko wa gicucu. Tofana. Indurekura. Ndekura igiti cyanjye se. Nayo ndekuye. Ndekura n'icumu ngewe. Ahubwo rekura wowe. Si urukobwa ubundi uri mu. Ndekuye. Bera. We Bera. Ngamwe nkubwire. Intambara yavutse. Numurekure. Numurekure mwana. Numurekure. Hey. Ntabwo byakunda gute ukubita ahantu mwana. Sunde wowe kaba kasaze kaba kasinze. Ufite ikibazo sister. Uba wasinze. Bireka byose ndabizi. Umwana wawe yakoze iki? Bera, umva nkubwire. Umva mwana. Umva nyine Bera. Wewe kisasa sibyo? Nakundi. Ibi bintu rero reka mbisoreza. Nta n'umwe wari uzi icyo nabahamagariye. Ntibaganiriye ntibagize gute bo barishwaniye. Kandi nawe ufite muruha. Taraya. Uri kunyitendekaho se? Taraya. Taraya. Mu izina rya Yesu. Ndaguhereza umwana wa Zerera nabyaranye nawe ga. Ndagu. Matsiko waje ukanyamurura yongeye ingegera yawe. We Matsiko ngwino unyamurura ingegera yawe kajogona. Ewe. Darukwaro. Ninjye umuguha se? Nyamurura iki gicucu cyawe. Twara Matsiko. Mu izina rya Yesu. Muganire. Bera. Muganire mwana. Bera. Bera. Mwana. Undi barakunda. Aho yaciye. Mwakwisu Matsiko mwiyonge mwana. Matsiko cyanze kumva. Bera. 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 Uko birangiye rero nuku bakomeze bishwanire ku giti cyabo genda basize ndabaretse nta kundi byagenda. Mwa ahubwo bigeze aho biryo. Muzi ko mwakunda. Murabizi. Akanyisome. Aho mwahuriye ntaho. Andosomera. Abasome wangegera. Inywa. Arandumye. Kamera reka nkize bano bantu bareke ibintu by'ubucucu. Kirandumye. We, ubwo kuraho mwana kamera ibintu byakomeye. Reka manze nkize bano bakoboye uko bimeze nkorera subscribe. Gira agatwi gato nkakarinda urugo.